الركزه دريم كرو اكوها ويك جنرالي باس سردوتي بيغوري مانا اكوها ميبزوين هارا ياتشو يما جارو كرو اكوها ميا بيزمويسي منزيغو زينيراني با كريستو avandimwe cyane cyane barwayi twaje kwifatanya kwizihiza uyu munsi banze kubasuhuza Kristo Yesu akozwe buri mwaka muri iki gihe tugira iki cyumweru cyo kwizihiza umunsi w'abarwayi mu rwego rwa Diyoseze ya Kigali rero twahisemo kuza hano iruri ahantu dukorera ubutumwa bwinshi bukomeye mu kwita ku barwayi mu iyogeza butumwa yo kwita ku barwayi hari ibitaro bikuru hari ikigo nderabuzima hari ishuri ry'abaforomo n'ababyaza ikaba rero ngira ngo mbashimire mwese Caritas Rwanda, Caritas ya Archidiocese ya Kigali, ba nyakwa gavana namwe bayobozi ba leta kuba yango bashimire ko mwaje ngo twifatanye kuri uyu munsi ukomeye kuko twese ejo bundi turi abarwayi barembye cyangwa se hari n'uburwayi tugendana twihanganira rero ngira ngo mbashimire cyane ubufatanye na leta kuko kwita ku buzima kiliziya ibikora yonyine byagora kugera kuri benshi cyane cyane abatishoboye ubufatanye rero budufasha kwita no kubakene no kubatishoboye kugira ngo nabo bashobore kugira amahirwe yo kuvurwa angaha na ndabashimira by'umwihariko abakuru murabizi kera kwivuza byasabaga imbaraga nyinshi rimwe na rimwe umuntu yarwara akagurisha itungo arabanza akaryama akiyorosa atarabona ikinini cya malariya kuko nta mafaranga afite yaremba akagurisha itungo akajya kuri centre de sante akahagera malariya imaze kurenga ubushobozi bwa centre de sante ati na ambulance ni ukujya mu bitaro bikamusaba kugurisha igice cy'umurima kugira ngo azivuze cyangwa avuze umugore cyangwa umugabo mituweli zitangira twageragezaga mu rwego rwa mavuriro yacu ya kiliziya ari ukwinginga abantu babishaka kugira ngo dushobore kwisungana dushobore kwivuza ariko ahangaha dushimira leta kuri central nta nubwo bashobora kuza mu muryango remezo abarwayi tubasanga hehe baba hehe abarwayi mu rugo no kwa muganga ajyayo agiye kwivuza no gufata umuti agataha mu rugo yaremba cyangwa se hari ubuvuzi bagomba kumukorera akajya kwa muganga ku minsi abaganga bagennye yamarayo agataha mu rugo bivuga rero ngo kwita kuyogeza butumwa ry'abarwayi biradusaba kumanuka tukagera mu rugo uretse akanya bamara mu bitaro nta handi twabasanga atari mu rugo ariyo mpamvu rero
ari mahire ko iriyegeza butumwa turitangira kuri uyu munsi wo mpuzamahanga wa barwayi. Ikindi nuko uyu mwaka twatangije komisiyo y'iyogeza butumwa ryita ku barwayi. Tumaze igihe nk'uko mwabibonye hano n'abantu baje n'abantu bo muri Caritas bo mu bitaro ariko twatangije n'iyogeza butumwa ryihariye Caritas ubundi yadufashagamo twari twarayihariye ariko noneho turagira ngo dufatanye akenshi Caritas izamo idufasha kubikenerwa nk'izi mfashanyo twakoranyaga ngira ngo mbashimire cyane n'ubu bwitange bigaragara ko muri paruwasi ya Ruri umutima wo kwita ku barwayi mu uwo muco n'uwo mutima umaze gufata ndagira ngo muntize amashyi menshi n'impundu mbashimire. Ngira ngo mwabonye umurongo muremure w'abantu bakuru n'abato abanyantege nke ndetse n'abarwayi bose baza gushyira ituro ryabo mu gaseke ko gufasha abarwayi bigaragaza ko mumaze kumva ndetse n'andi maparuwase akwiriye kujya abigiraho. Caritas rero ifasha muri ubu buryo bw'umurwayi akeneye, umurwayi w'umukene wabuze umuti cyangwa se wabuze ibindi byangombwa. Ariko burya nk'uko nababwiraga imbere y'uburwayi n'abakire n'abakomeye bose baba bakene, kuko ubukene bw'uburwayi ni ubukene twese duhuriraho. Ashobora kuba afite amikoro ari umukungu ariko yarwaye aba acishijwe bugufi n'uburwayi ndetse nawe akaba yakwiheba, ku buryo akenera rero urukundo n'impuhwe, akenera kumusigasira. Ibyo rero nibyo tugira ngo mwiyogeza butumwa ry'umuryango turishyire mu imbaraga. Ubwo twashyizeho komisiyo iyobowe na Padiri Butere Eustache twari kuzana ariko yagiye ikibagabaga mu bindi bitaro anashinzwe by'umwihariko hamwe na Kinyinya muri Faisal. Abapadiri b'Abadominikani baradufasha muri CHK, Padiri Rugengamanzi ni wishinzwe n'ibitaro bishya bya Nyarugenge, Padiri Kaberamanzi abishinzwe by'umwihariko. Ahandi tutarabonera abita kuri iyi pastorali y'abarwayi by'umwihariko abapadiri bari muri maparuwase ibitaro birimo nabo bakomeza kudufasha kugira ngo duhe imbaraga pastorali, kuko umuntu yageze mu marengera mu marembera yageze mu zabukuru cyangwa se yarwaye arembye asaba kwitabwaho ku buryo bwa roho, ubujyanama n'isengesho bimufasha bimwubaka kugira ngo akomere amenye kwifatanya na Yesu Kristo mu bubabare bwe, amenye kwakira uwo musaraba ari nabyo bimufasha gufatanya n'abavuzi na Kristo iyo afite uko kwizera no kugukobera ku mutima byunganira n'ubuvuzi ahabwa agashobora gukira ntiyihebe, kuko kwiheba bishobora guhuhura n'umurwayi ubundi washoboraga kuba yakira. Iyo umuntu rero arwaye n'ubukene ubundi bw'umutima ubukene bwa roho akenera ubufasha. Muri bukanyirabukwe wa Petero igihe
yararwaye malaria ari mu buriri Yesu nabigishwa be kwisonga Petero wavuze ati ariko reka tunyure hano erumva kera na maresitora yabagaho na mahoteli yabagaho iyo abantu bahingukaga mu rugo bakeneraga kwitabwaho guhabwa icyo kunywa gifutse ifunguro kwicara bakaruhuka bakaza gukomeza urugendo igihe rero Petero ababwiye ati reka duce hano muri uru rugo bahageze basanga ari mu buriri arwaye adashobora kweguka bikamubabaza cyane kuko yasuwe n'abashyitsi bahire Yesu Kristu nabigishwa n'umukowe Petero biramubabaza cyane kuba ari hasi amafunguro yari ayafite ibyangombwa byo kubakiriza ngo bagubwe neza yari abifite ariko abuze imbaraga z'umubiri ngubwo rero ubukene bw'uburwayi Yesu amugirira impuhwe akabona urwo rukundo n'uwo mutima afiteho kumwakira no kwakira abavandimwe ariko intege nke z'umubiri zamuhejeje hasi Yesu niko kumukiza arabaduka atangira kubaza Imana no kubakira ngubwo rero ubutumwa dukeneye Yesu adutuma kwita ku barwayi kugira ngo bashobore kongera kubona imbaraga z'umubiri bashobore guhereza bagenzi babo no gusingiza Imana nkaba rero ngira ngo bashishikarize mu butumwa bw'abarwayi nanabihuza n'ubutumwa bw'ingo ngira ngo mbagezeho iritangazo ritangiza ku mugaragaro iyo geza butumwa ry'umwihariko ryimbitse kugira ngo twite ku ngo ari nabwo n'abarwayi tuzama ya Archidiocese abapadiri nabiyeguriye Imana banyuranye bakorera ubutumwa bwabo muri Archidiocese ya Kigali ndetse n'abarayiki bahagarariye abandi muri za paruwase bikagaragara ko yogeza butumwa ry'ingo rishoboka kandi ari ndasimburwa ntangaje none ko yogeza butumwa rigera kuri buri rugo rigomba gutangira gukorwa hose muri Archidiocese ya Kigali kubera ko urugo ari kiliziya nto kiliziya yibanze yo mu rugo urugo rukaba ari igicumbi cy'uburere mbonezamubano na mbonezamana ababyeyi barasabwa kwita ku burere bwuzuye bw'abana babo babatoza hakiri kare indangagaciro za kimuntu kubana neza n'abandi gusoma no kuzirikana ijambo ry'Imana gusengera mu rugo no guhimbaza Ukaristiya ya buri cyumweru kwitabira ibikorwa by'urukundo n'izindi nyigisho za Kiliziya byose bitangirire mu rugo dore ibigomba gukorwa by'ingenzi iyo urugo rusuwe n'umusaseridoti hatangizwa isengesho no kuzirikana ijambo ry'Imana agakurikiraho ikiganiro n'abagize urugo kuzuza ifishi y'umuryango bigasozwa n'umugisha w'urugo nyuma yo gusura ingo zigize umuryango remezo abawugize bazaturirwa igitambo cy'Ukaristiya nsabye abashinzwe guhuza ibikorwa by'iyogeza butumwa muri Archidiocese gukurikirana ishyirwa mu bikorwa by'iyogeza butumwa rigera kuri buri rugo Bikira Mariya mwamikazi wa Kibeho n'umubyeyi wa Kiliziya adusabira bikorewe i Kigali kuwa 7 Gashyantare 2023 murakoze reka dufatanye muri uru rugendo
na abasaseridoti na abafatanyabikorwa mu iyogezabutumwa kugira ngo dushobore gukora iyogezabutumwa rinoze rivuguruye. Murakoze, mukomeze kugira umunsi mwiza w'abarwayi.